Brenda, wagiye kunzanira chargeur bacomeka telefone yanjye mu cyumba cyanjye ko nayibagiwe, sibyo? Urakoze. Ngaho zanajya kugucumbikira. Zanajya kugucumbikira nta kibazo. Umushatsi uraryoshye. Se kutashizemo umugati, nako kutashizemo gato. Kari. Kari. Ubaye iki se? Ndapfuye. Ubaye iki? Brenda, ubaye iki? Ubaye iki? Kari wambaye. Kari ndapfuye. Ntabwo ndi kureba. Kari. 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 Ntabwo ndi kureba neza. Se muvandi, urashaka kunyica kubera iki koko? Nagukoze iki? Birambabaza iyo unyita umuvandimwe wawe. Njye ntabwo ndi umuvandimwe wawe. Ntukajye unyita gutyo. Kari, ndagukunda cyane kandi uri umuvandimwe wanjye. Wavutse nkureba, ukura nkureba, nkwitaho nka murumuna wanjye. Rero ngomba kugukunda. Urikomeze nawe. Mbabarira umfashe. Wenyererana kandi uri umuvandimwe. Aha, icyo nicyo nanga. Urumva? Ujye wongeraho kimwe cya kabiri. Yasimuje amaraso yawe hose kuko uvuka kundi mugore. None se Kari, icyo nicyo cyatuma koko unyica? Wowe ni byinshi byatuma nkwica. Umva wontera isesemi ukuntu gisa, ntabwo ukuntu wigira umwana mwiza kuri buri wese. Sha cyokoza urambabaje. Uzi ko uzi guca inkoro, uba wigize mwiza ku bantu bose, wigize akabeberi. Njye ibyo ngibyo ntabwo bijya bikora, ngo nureba nabi. Cyokoza icyiza ni uko nta na nyoko ugira. Uri kumva? Ikimbabaza ni ukuntu bakwitirira mama wanjye, bakamuhamagara mama Brenda, kandi ubundi bakaba bavuga mama Karine. Cyokoza umva uteye isesemi muri runo rugo. Ikintu kimbabaza ni ukuntu bavuga ngo ndushe ubwiza, ariko ntabwo bazi kureba, bari bakangereranya nawe. Reba ukuntu ugenda mwiza, reba ukuntu mba nambaye ahantu hose, nambaye neza, cyambaye imyenda by'abakecuru. Cyokoza utangiye no kubera ikirunguriro. Wowe ubundi ubereye kuba mu cyaro, urumva neza? Reka mbaze nkwereke kagashitani, wowe ugomba gupfa, nicyo kigukwiriye, nicyo kigukwiriye. Brenda, we Brenda, ni wowe? Yesu we, uri muzima? Mwana we, ngize inzozi uracyariho. Yesu we, reka ibintu ndose, ngeze mu nzozi mbi cyane cyane, n'ubundi kumva ntameze neza. Mwana cyubashije, none se mbose mbiki? Bwira, urose iki? Mwana we, none se urose mbiki? Ko wabize n'ikibazo. Mbwira, umwana nta kintu warose mbiki, mbwira sheri wabaye iki? Sha, ntabwo mubwira, ako se mubaze. Mbaza, nta kibazo. Ase ubona umwaka? Umva, jya ureka iyo mikino yawe. Reka tubanze twirire ibyo bintu, ntabwo nshaka kubivugaho. Shyamba, barunzanire ibiryo duke ku isahani. Rero Brenda, ufite kubwira papa, sibyo, ko mama atagukunda, ko yirukanye abakozi bose, wumva, kugira ngo ujye ukoropa, ukubure, umese wenyine, woze ibyombo wenyine, ngo kuko ngo uri mukuru bihagije. Ikindi, urabona icyumba cyanjye ni wowe ugikoramo amasuku, njye nta kintu njya nkora, imirimo yose niyo bayishinze. Ugomba rero kubibwira papa kuko mama atagukunda, ukareba icyo yabikoraho, kuko kukuvunisha njye ntabwo binshimisha. Sha muvandi, mama wawe rero mba nifuza ko yahinduka, ariko azahinduka pe. Mama ntabwo yahinduka. Ubu se koko niyo mama yahinduka, yareka kukubwira ngo uzareke kutumesera amakariso? Kandi ikindi, kuri mama ukuntu namubonye, niyo yahinduka ntabwo yakubonamo nk'umuntu. Sha, njye navumbuye urwango mama kwanga, mbona nkomeje kumwishinga. Navumbuye urwango mama afite, mbona nanjye mwishinze, urwango rwazanyica. Shaka, biranshimishije kuba nawe untekerejeho pe, ni ukuri Imana iguhe umugisha, ariko umwana mama wawe ntazahinduka pe. Hehe, uriya mugore hoya hoya hoya, ntabwo azigera ahinduka pe. Disi Karine wanjye, uzi ko unyibukije ubuto bwacu kera tukiri abana. Sha, njye ndumva nanahaze. Ese kutakirya? Ah, sha, peti subiza isi aba ari nkeya kuri njyewe. Sha kare, nanjye nahaze. Zana nkwereke, nze nkwereke. Sha kare, umva, nari pe, nari ngukumbuye. Nari ngukumbuye pe. Tugende. Tugeze. Ngwino nkwereke. Ni ibiki ko muza munyisuhurishwa, mumbangamira mwabyanamwe? None se mama, kugusuhuza ni bibi? Mama, tubabarire, ntabwo tuzongera, nuko twashakaga kukubaza. Mumbaza iki? Igihe ndi hano mu nzu yanjye simbashaka muri salo, muza mumbwira icyugaza. Ma, twashakaga kukubaza icyo duteka, twe turishonje, twashaka kukubaza icyo turi buteke. Ninde wakubwiye kujya mu bikoni wowe? Ejo nakubonye muterana amazi mu Kigali kareka, ubundi ibyo mu gikoni n'inzu. Wowe nakubwiye yuko nta kintu mpfana nawe, urumva? Njye mvuga rimwe wumve inshuro eshanu, yego. Ikindi, ntugatume umwana wanjye amvugiramo ansuzugura. Ma, uri umugome bikabije. Ibi bintu nzabibwira papa. Utangiye kunyurira ushiraho isoni. Njyewe ntabwo nakwifuza kugira amaraso nk'ayawe, kuko mama wanjye yari umuntu mwiza, ariko nawe wakabaye unkunda kuko uri umubyeyi. Ni byiza kubizi neza ko ntari nyoko kandi ntazigera muba ndi mukase ubimenye. Nzarinda mpfa nakubyaye kandi ntuzongere kwikundwa akaza ku mwana wanjye. Ndareba kandi.